ni inkuru yashegeshe benshi umutima. Ni inkuru yababaje ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda baba bari mu Rwanda ndetse nibwo tamasimbi muri diaspora. Babajwe cyane n'urupfu rw'uyu mugabo Kabera Erickson Wiciwe muri Canada arashwe na polisi. Nanone uyu munsi urupfu rwe ntirurasobanuka. Gusobanukira abantu byaranze. Buri wese ku ruhande rwe avuga uko abyumva, undi ku ruhande akavuga uko abyumva. Binajyanye na raporo yabanje yatangazwa na polisi ya Murashe. Byongeye gutuma hibazwa byinshi kuri polisi yo mu gihugu cya Canada. Byabanje byavugwa ko Erickson yari afite imbunda akarasana na polisi kugeza apfuye. Nyuma gato bize gutangazwa iko ngo Erickson nta mbunda yari afite, ariko akibazwa icyo bamuhoye. Byongeye gutangazwa iko ngo polisi yari yahurujwe n'umuturage ababwira ko ari umuntu w'iterabwo uri muri ako gace, maze ngo Erickson akaba aramwitiranije n'uwo muntu. Byose byavugwaga nta na kimwe cy'ukuri cyemezaga neza urupfu rwa Erickson. Dore ko benshi bavugaga yuko urupfu rwe ruje mu buryo bubabaje, aho yari yagiye mu gutembera kumwe n'abandi, ariko akaza kwibasirwa ku rwego rukomeye akaraswaho akicwa n'ibikomere. Byaje gutuma bamwe mu banyarwanda ba muri Canada bahaguruka, maze basaba amahanga ndetse basaba na Canada kwita cyane kuri iki gikorwa cyabaye. Basaba iperereza ryimbitse ku rupfu rwa Erickson ngo hamenyekane impamvu yarwo, badaciye ku ruhande bavuga icyatumye Erickson araswa ndetse n'uko byagenze. Banasabye ko hagaragazwa amashusho yo ku muhanda agaragaza minota ya nyuma yo kuba kwa Erickson. Ubu tuvugana noneho umugore wa Erickson n'ikiniga cyinshi yashyize ku karubanda amakuru ku rupfu rwa Erickson. Ni mu gihe ambasaderi wo muri Canada ariko ufite amakuru mu Rwanda nawe yavuze neza uko abona urupfu rwa Erickson, ndetse asaba byihuse leta ya Canada gukora iperereza ryimbitse. Reka ngo ikaze ngo nkubwire byose byavuzwe ku rupfu rwa Erickson ndetse n'uko umugore we yavuze ku rupfu rwe. Ngo ikaze. Nkuko nayimaze kukubwira haruguru, umugore wa Erickson wasigiwe abana batatu bo kurera b'abahungu n'uyu Kabera wishwe agiciwe muri Canada. Kigeze ibyo atangaza ku mugabo we, yavuze amagambo akomeye yababaje benshi. Umugore wa Erickson Kabera wishwe arashwe na polisi yo muri Canada yitwa Lydia Nimbeshaho, yavuze ko umugabo we yishwe kinyamaswa kuko yari yarashwe amasasu menshi mbere uko ashyiramo umwuka. Uyu mugore yagaragaje ko bifuza ubutabera kandi bashaka ko ukuri kose ku buryo Kabera yishwe gushyirwa agaragara nk'uko BBC bitangaje. Yavuze ko ubwo bamuhamagaraga yasanze umugabo we yagejeje kwa muganga, yasanze ari kubagwa, ariko umuganga amubwira ko Kabera yari yarashwe amasasu menshi. Ati tugeze kwa muganga twasanze bari kumubaga. Umuganga atubwiye ko bamurashe isasu rimwe mu mutima, abiri mu nda n'umumata ku isasu rimwe. Lydia Nimbeshaho usanzwe ari umuvuzi w'indwara zo mu mutwe wifashisha ibiganiro n'ubujyanama uzwi nka psychotherapist, yavuze ko Erickson Kabera atigeze arasana na polisi, ashimangira ko yishwe nta mbunda atunze. Ati baramwishe nta mbunda yagiraga, ubuzima bwe bwose ni umuntu ukorera muryango isi n'uw'abanyarwanda, gusa ni umuntu wakoranye na polisi ya hano ibikorwa byo kwita kuri community. Twebwe abamuzi twese na muntu uzi Erickson agira intwaro. Yagaragaje ko kuba polisi ya Hamilton yarabanje gutangaza ko habaye kurasana hagati ya polisi na Kabera byamusize icyasha, bituma abanza kumvikana nk'umuntu warashwe arimo guhangana na polisi. Yashimangiye ko nubwo hari amakuru bataramenya akiri mu iperereza arimo n'umuntu bivugwa ko yahamagaye polisi avuga ko Kabera afite intwaro, ariko urebye uko yishwe ngo nibya kinyamaswa, ngo yaba yaragambaniwe n'umuntu agahuruza polisi bavuga ko Erickson afite intwaro. Ati ntituramenya uwo muntu uhamagaye polisi, hari amakuru menshi tudafite akiri mu iperereza, ariko ikigaragara bamurashe bamuturutse imbere abareba. Ubwo bavuze ko atigeze abarasa, njyewe naramubonye mbere y'uko umwuka umushiramo burundu, uburyo bamwishemo bamwishe nk'inyamaswa. Yongeyeho ko amakuru atandukanye kandi ababaje
ngari yabagezeho atamukure turakaje twese n'ukubona abapolisi babiri barasa umuntu abagaze imbere uvuze ngo bamurashe mu mugongo wenda yaba arimo kwiruka ariko bamurashe bamuturutse imbere bamureba nimbeshaho avuga ko guhamagarirwa kwa polisi n'abaturanyi ku kintu gito icyacyo cyose ari ibintu abirabura babamo mu buzima bwabo bwa buri munsi muri cya gihugu cya Canada atanga urugero ko hari igihe abaturanyi bahamagaye polisi ngo kuko hari abana barimo gukomanga ku muryango wabo yavuze ko kuba polisi yaragize uruhare mu rupfu rw'umugabo we bishobora kugira ingaruka ku bana bijyanye no kutubaha polisi ati abana babirabura hano tubigisha kuba polisi kuva ari bato tubabwira uko bakwiriye kwitwara imbere ya polisi ngo ntusubize polisi ntumurebe ntukore mu mufuka ntugire gute ibyo byose tuba tubivuga mu magambo tutarabibona ngaho tekereza uyu munsi niho babibonye polisi yishe papa wabo kuri bo ntabwo bashobora kwizera polisi ubuzima bwabo bwose kuko nyine yabavanyeho umubyeyi wabo Lydia nimbeshaho yagiye kuri Toronto mwaka wa 2010 asanze Erickson Kabera wabagayo mbere yuko bashyingiranwa bombi bafitanye abana batatu b'abahungu nkuko bivugwa n'ikinyamakuru Toronto Star yasabye Leta ya Canada gutanga ubutabera kandi ko babafasha kubona ibimenyetso cyane cyane ko ari itegeko ko polisi bambara imyambaro ariko akaba ariho na kamera zo ku muhanda bityo hakeneye kumenyekana ibyabaye ati dukeneye kumenya abahamagaye icyenda rimwe rimwe icyo barebaga cyangwa icyo baregaga kuko iyo umuntu ahamagaye avuga n'ikibazo afite muri makeye turashaka ubutabera kuko muri iki gihugu hari amategeko nubwo yaba ari mu ikosa rimeze gute nta tegeko rivuga ko bagomba kumwica ariko bamwisha urwego rushinzwe iperereza Special Investigation Unit SIU rw'intara ya Ontario rwatangaje ko agana saa 11 z'umugoroba ku gatandatu apolisi mu mujyi wa Hamilton uri hafi ya Toronto bahamagajwe kubera umugabo uri kwitwara mu buryo buteye ubwoba mu itangazo urwo rwego rukora iperereza ku myifatire y'abapolisi mu bibazo bahamagajwemo ruvuga ko abapolisi bavuganye n'uwo muntu rwongeraho ko abapolisi babiri barashishije imbunda zabo amasasa agafata uwo muntu mbere SIU yabanje gutangaza ko babaye kurasana bikavamo gukomereka k'uwo mugabo n'umupolisi kubera amasasu nyuma uru rwego rwasohoye amakuru mashya ko nta kiboneka ko uwo mugabo yarashe akoresheje imbunda ntibasobanura niba ari imbunda yarafite cyangwa se ikindi kintu cyakora icyo bavuze ngo katarashe umukuru w'ihuriro rya polisi muri Hamilton yavuze ko atavuga ku byabaye kuko SIU irimo gukora iperereza abanyarwanda batandukanye batuye muri Canada basabye ubuyobozi bw'icyo gihugu gutanga ubutabera kuri Erickson Kabera bavuga yuko urupfu rwe rubabaje kandi rwababaje abantu benshi rwakoze ku mitima y'abatari bakeya yarafite imyaka itageze kuri 50 afite abana batatu n'umugore we Lydia abasize mu gahinda bati ntabwo byumvikana hakuriye kubaho kwamagana ibyakozwe Depite Ariel Kayabaga wo mu Inteko Ishinga Amategeko ya Canada yatangaje ko yashinguwe n'urupfu rw'umunyarwanda Erickson Kabera warashwe na polisi agahita apfa asaba ko hakorwa iperereza ryihuse ku rupfu rwe Kabera w'imyaka 43 yarashwe na polisi ya Canada kwa gatandatu ari mu nyubako iri mu gace ka Hamilton Depite Ariel Kayabaga abinyujije kuri konti ya X yagaragaje ko abajwe ikomeye n'urupfu rwa Kabera asaba ko hakorwa iperereza ritabogamye kugira ngo umuryango wubone ubutabera bunoze ati birababaje kumva inkuru y'urupfu rw'umuntu wagiraga murava mu muryango wari wariyeguriye gufasha abarokotse jenoside yakorewe abatutsi muri Hamilton no muri Canada yose Erickson Kabera twahuye mu myaka ibiri ishize navuganye n'umuryango we ariko bashingwe n'agahinda kandi bifuza ko hakorwa iperereza ritabogamye reka bagaragaza uko yishwe twize ko Minisitiri Michael Kanzler yabafasha gukora iperereza ryihuse kandi ritabogamye amakuru ava mu muryango we agaragaza ko yari afite abana batatu nyine yakoraga mu kigo cyo muri Canada gishinzwe imisoro akaba ari vice president w'umuryango w'abanyarwanda muri Toronto n'umujyanama mu kigo cya Rwandan Canadian Healing Center ubutumwa umuryango wa Erickson Kabera washyize hanze bushimangira ko ugomba guhabwa ibisobanuro unasaba ko hakorwa iperereza rinyuze mu mucyo rigamije kugaragaza mu by'ukuri ibyabaye nta guca ku ruhande ngo amenyekane ni gute Erickson Kabera yapfuye yishwe n'iki cyangwa se abamurashe bamujije iki
bamuhoye iki kugira ngo abure ubuzima bwe. Kwihanganisha umuryango wa Erickson Kabera n'abanyarwanda muri Canada n'abanyarwanda bose muri rusange.